gukorera Imana n'umushinga ufite ishingiro, gukorera Imana n'umushinga utagiuhomba. Kurikira ivugabutumwa kuramya no guhimbaza Imana kuri YouTube channel Abishuti TV n'ibiganiro by'Abakamana. Kanda subscribe twagura ubwami bw'ijuru. gukorera Imana n'umushinga ufite ishingiro, gukorera Imana n'umushinga utagiuhomba, gukorera Imana n'umushinga ufite ishingiro, gukorera Imana n'umushinga utagiuhomba. Bisanzwe rero nawe inshuti TV nkaba ngarutse mu kwa ijambo ry'Imana, nkaba ngarutse kugira ngo mbane namwe muri uyu mwanya, nkabanza nkasuhuza mwebwe mwese mudukurikiranye mudushyigikira munsi ku wundi, nkabanga Imana ibampera umugisha kandi Imana y'amahoro ije bagurira imbago mu byo mukora. Nkashimira bene data mu nkurikirana muri hanze y'u Rwanda, nkashimira bene data mu nkurikirana muri Kigali, abari Muhanga, abari ku Ntenye muri Ruhango, hatandukanye mu gihugu cyacu ndetse no hanze yacyo, bari muri Canada, bari muri Amerika, bari mu Faransa. Bene data nkabwira ngo Imana yampera umugisha, nkabwira ngo ndabubaha cyane kandi Imana y'amahoro ibampera umugisha ibagura mu byo mukora bya buri munsi. Imana y'amahoro ibampera umugisha. Nk'ibisanzwe rero ni kuri Abishuti TV, nkaba buri gihe mbazana ibyiza gusa kandi bituma Imana yacu ihabwa icyubahiro, bizamura ubwami bw'Imana, bigasenyera ubwami bwa Satani. Uyu mwanya rero ngarutse kubaha ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana n'umutsima utera imbaraga. Ijambo ry'Imana ni inkota icyaya mu gihombi kandi ijambo ry'Imana ribasha guhindura. Reka mbanze nsenge ubundi dukomeze. Imana ibaha umugisha. Mana nziza, uri Imana ikomeye, uri Imana ifite imbaraga, uri umukozi w'umuhanga, uri Imana rubasha. Tugiye kuvuga ijambo ryawe, nyemeranya ko Imana Umwuka Wera ariyobore kandi Umwuka Wera uryumve wese, Umwuka Wera agende amuyobore kandi imitima rigiye gushyikamo. Nyakubaha Imana ibashe kujyaho rivanaho rishyitsa kandi nyakubaha Imana nagiye kurivuga, nyemerera ntaba ari njya Umwuka Wera abane nanjye, kuko njye sinamenye ubwoko bwawe nyakubaha Imana bwako cyabasha kurifasha, ariko uzi cyafasha ubwoko bwawe. Urakoze kuri Imana iba gusenga rero, sabye nizeye mu izina rya Yesu, amen. Uyu mwanya rero ngarukanye ijambo rifite umutwe w'amagambo uvuga ngo Imana igukure mu gihe cy'abantu igushyire mu gihe cyayo. Imana itugirire neza. Imana wowe nkurikiranye uyu mwanya kuri uyu mwanya kugira ngo Imana igukure mu gihe cy'abantu igushyire mu gihe cyayo. Iyo umuntu ari mu gihe cy'abantu, mwene data, ntubwire ngo abantu bose babona yuko nta mumaro ufite kuko uri mu gihe cy'abantu. Wowe nkurikiranye ntubwire ngo kano kanya nje kukubwira ngo Imana igukure mu gihe cy'abantu igushyire mu gihe cyayo. Iyo uri mu gihe cy'abantu, mwene data, buri muntu wese abona ko nta mumaro ufite, buri muntu wese abona yuko nta kiza cyakugeraho, buri muntu wese abona yuko nta mugisha ufite, buri wese abona yuko yagukandagira uko yishakiye. Ariko iyo umaze kugera mu gihe cy'Imana, mwene data, abantu bose n'abakwanze baragaruka. Imana itugirire neza, ndetse n'abanzi bawe babasha kujya gute, babasha kuza gusaba imbabazi kuri mu gihe cy'Imana. Uyu mwanya nakubwira ngo mwene data nkurikiranye, Imana igukure mu gihe cy'abantu igushyire mu gihe cyayo. Imana itugirire neza. Iyo umuntu ari mu gihe cy'Imana, umuntu ibintu byose akoze byose abantu bagira gute, abantu barabikunda. Iyo umuntu ari mu gihe cy'Imana, ibintu byose abashe kwinjira byose birifungura. Ariko iyo mu gihe cy'abantu, Imana itugirire neza, ibintu byose ukoze bose abantu bose babona ko atari by'umumaro, abantu bose bagutesha agaciro, abantu bose babona yuko nta kizo ufite. Ariko iyo uri mu gihe cy'Imana, Imana yo mwijuru ishimwe cyane, abantu bose nawe utambutse barakingura ugatambuka, nawe ukomanze barakingura ukinjira, kubera yuko uri mu gihe cy'Imana. Imana itugirire neza. Mwene data nkurikiranye uyu mugoroba, uyu mwanya, ndakwifuriza kuba mu gihe cy'Imana, ndakwifuriza kuva mu gihe cy'abantu, ndagusabira kuva mu gihe cy'abantu ukajya mu gihe cy'Imana. Imana itugirire neza. Iyo umuntu ari mu gihe cy'abantu, Imana itugirire neza, hari ibintu bizakwereka umuntu mu gihe cy'abantu. Iyo umuntu ari mu gihe cy'abantu, iyo agiye ku isoko guhaha inyanya, aha ibimena abandi bahaha inyanya nzima.
kubera yuko ubwe nawe arisuzugura akisubiza inyuma. Iyo umuntu ari mu gihe cy'abantu, iyo agiye ku isoko kugura inyama, aha amagufa, aha imifupa, ntago agura inyama, abagira ngo abone biza gutubuka. Kuba iyo ari mu gihe cy'abantu, inzira zazifunze, abantu bose niyo agiye gusa serivisi, abandi baza akamuco bakinjira kuko ari mu gihe cy'abantu. Ariko iyo umuntu amaze kwinjira mu gihe cy'Imana, haleluya, Imana ishimwe cyane, iyo umuntu amaze kwinjira mu gihe cy'Imana, iyo akomanza ahantu hose barakingura agatambuka, ndetse n'iyo asabye ahantu hose ageze asanga ibintu byose biteguye. Imana itugirire neza. Uyu mwanya nkubwire ngo nkurikiranye mwene data, gerageza wihangane. Niba uri mu gihe cy'abantu, ndakwifuza kwa mu gihe cy'abantu ukajya mu gihe cy'Imana. Imana ishimwe cyane. Kavuga ngo iyo umuntu ari mu gihe cy'abantu, iyo ageze ku isoko agura injonjora, abandi bagura ibyiza. Iyo umuntu ari mu gihe cy'abantu, iyo ageze ahantu abandi bavuga baceceka kugira ngo abanze atambuke. Ariko iyo umuntu avuye mu gihe cy'abantu ageze mu gihe cy'Imana, Imana ishimwe cyane, aratambuka akamuha intebe akicara, aragenda yagera aho abandi bari bakamuha ijambo. Iyo umuntu ari mu gihe cy'Imana, abantu bamwanze baramugarukira, nta nama yaterana we kutamutumira kwaka mu gihe cy'Imana. Mu yandi magambo, iyo umuntu ari mu gihe cy'Imana, Imana ibafunguye inzira. Imana ishimwe cyane, Imana ibayubuye dosiye. Iyo umuntu ari mu gihe cy'Imana, ibintu byose birikora. Imana ishimwe cyane, ibintu byose usanga biteguye kuko ari mu gihe cy'Imana. Kavuga ngo uyu munsi, uyu mugoroba, nkubwire ngo nkwifurize kwa mu gihe cy'abantu, nkwifurize kujya mu gihe cy'Imana. Nkubwire ngo Imana igukure mu gihe cy'abantu, igushyire mu gihe cyayo. Iyo umuntu ari mu gihe cy'Imana, amashuri ariga, kaminuza, minerivare zikaboneka. Ariko iyo umuntu ari mu gihe cy'abantu, n'abamurihirega bafunga, bakamubwira amafaranga yashize kandi bafite gupfusha ubusa kuko ari mu gihe cy'abantu. Mwene data, ndakubwira ngo ihangane, Imana igukure mu gihe cyane, igushyire mu gihe cyayo. Imana ishimwe cyane. Hakubwira ngo ihangane, niba uri mu gihe cy'abantu ihangane. Nkubwire ngo ihangane, igicuku utegereza igitondo, yuko yabika itabika amaherezo buzacya. Imana ishimwe cyane. Nkubwire ngo ihangane, ibigerageza uri gucamo ni mu gihe cy'abantu. Nkubwire ngo nta joro ridacya. Nkubwire ngo nta kintu kitagira iherezo. Nkubwire ngo ihangane, mwijuru Imana igivana umuntu mu gihe cyane ikagushyira mu gihe cyayo. Imana ishimwe cyane. Nkubwire ngo uyu mwanya aho nkurikiranye, nkubwire ngo nimba uri mu gihe cyane ihangane. Nkubwire ngo hari igihe kigiye kujya, Imana ikuvane ngo igushyire mu gihe cyayo. Nuba uri mu gihe cy'Imana, nkubwire ngo uzatambuka, byemere. Nawe uzajya guhaha, byemere. Ndetse uzahaha ibyiza, nawe ntabwo uzahaha injyamani. Nkubwire ngo nuba uri mu gihe cy'Imana, abantu bazagutumira batagutumiraga. Niba uri mu gihe mu gihe cy'Imana, nawe uzajya kuvuga ijambo nk'abandi basaza. Nuba uri mu gihe cy'Imana, nawe bazagutwerereza. Nuba uri mu gihe cy'Imana, mwene data, iyo umuntu ari mu gihe cyawe nawe ubwo ariheza. Iyo umuntu ari mu gihe cyawe nawe ubwo ariheza, aratambuka yasanga abantu batumiye bateye intebe kugira ngo yicaye ku ntebe nziza, akajya kwicara hasi ku musambi kubera ko arabizi ko ari mu gihe cy'abantu. Ariko iyo mu gihe cy'Imana, Imana ishimwe cyane, nawe bagutambutse imbere ukicara ku ntebe kuko uri mu gihe cy'Imana. Uyu munsi nkubwire ngo Imana ikuvane mu gihe cy'abantu, igushyire mu gihe cy'Imana, mu gihe cyayo. Kandi nkubwire ngo Imana dusenga ifite imbaraga. Nkubwire ngo ihangane, wowe urimo neza. Nkubwire ngo ushaka uri mu gihe cy'abantu, ye uri mu rusengo, uri mu diakoni, abandi baterana ntibaguhamagara. Imana itugirire neza, iturengere dutabara. Abandi baterana barimo kwiga ku by'urusengero, ku byo kwakira abashyitsi, bakavuga ngo wenda bahagweza bakagukira inyuma. Ushobora kuba uri mu gihe cy'abantu. Uyu munsi umupasiteri regiyo yaterana, babahamagara ngo mujye gukora inama, we ntibaguhamagare kuko uri mu gihe cy'abantu. Ariko iyo umaze kugera mu gihe cy'Imana, mwene data, Imana ishimwe cyane, ikizabikubwira ni uko inama zose zizaterana uzajya utumirwamo kandi nawe ugira gute, nawe bagusaba igitekerezo kuko uri mu gihe cy'Imana. Iyo uri mu gihe cy'Imana babona ko uri umumaro. Iyo uri mu gihe cy'Imana babona ko hari ibintu ufite byafasha abandi. Ariko iyo uri mu gihe cy'abantu, babona ko nta mumaro ufite, babona ko nta cyiza cyaguturukaho. Ariko uyu munsi Imana ikuvane mu gihe cy'abantu, igushyire mu gihe cyayo. Imana ishimwe cyane. Gukorera Imana n'umushinga ufite ishingiro. Gukorera Imana. Igitabo cy'umuhanuzi Esiteri, ibice byaho ni 3. Katubumbure biriya turebe. Byaho ni 3. Yari ku murongo wa 5. Ariko rifite umutwe w'amagambo utubwira ngo Moridekayi asuzugura Hamani nashaka kurimbura Abayuda. Murongo wa 5, Hamani abonye yuko Moridekayi atamupfukamiye ngo amuramye, ararakara cyane. Abona yuko gufata Moridekayi wenyine ari ntacyo bimaze kuko bari bamubwiye ubwoko bwa Moridekayi. Cyo cyatumye Hamani
ashaka ubwoko bwa ashaka uburyo bwo kurimbura abayuda bose bari mu gihugu cya Asoriusi cyose, ari bo bwoko bwa Morodekayi. Imana itugirire neza, Imana ishimwe cyane. Iri jambo ritubwiye ku bagabo babiri, umugabo witwa Morodekayi n'umugabo witwa Hamani. Hamani uyu nguyu twumvishije jambo ritubwiye ko Morodekayi, iyo usuye ruguru gato usanga Morodekayi uyu nguyu ngo hari amakuru yigize kumenya y'abagambanaga umwami Ahasuwerusi, arangije ayaburira umwami. Ariko nka Morodekayi yisubira ku irembo ry'ibwami, kuko Morodekayi uyu nguyu yakoraga ibwami ariko ari umuntu usuzugurwa, ariko yaragize umumaro mu gihe cye, afite uburyo mu byo yari yabonye akabwira umwami. Yaburiye umwami, arangije yisubira ku irembo. Imana itugirire neza. Amaze gusubira ku irembo, uyu nguyu yitwa Hamani, iyo usomye usanga ngo yari yungirije umwami. Hamani ngo yatambuka Morodekayi ahubwo yamupfukamiye cyangwa se amuramye, abandi bakamenya Morodekayi akajya gute. Morodekayi akwifata akavuga ngo nzapfukama Imana yonyine, ariyo nsenga, ariyo ndamya yonyine. Imana ishimwe cyane. Uno mugabo witwa Morodekayi arangije aguma ku irembo ry'ibwami. Uno mugabo witwa Hamani ngo arangije ngo aze kubibona, abona ko Morodekayi akwiriye kurimburwa ndetse akimburwa n'ubwoko bwabo bwose. Imana iturengere tugire neza. Ariko ntiyari yamenye ko Morodekayi yari yagize ibintu myiza yakoraga. Morodekayi muri kino gihe yari mu gihe cy'abantu, kuko Hamani uyu nguyu yakumenya amakuru ko Morodekayi hari ibintu byiza yakoze. Morodekayi Hamani yari kugenda gakeya, ariko Hamani arangije ashaka kugira ngo asabe abayuda bose ngo abice. Mwene data nkubwire ngo ihangane, imirimo myiza wakoze ubu muri Imana ntabwo yayibagiwe, ifitano yayanditse. Uno mugabo witwa Morodekayi ari ku irembo ry'ibwami, ntabwo yari azi neza ko hari ibintu byiza, yari azi ko hari byiza yakoze, ariko ntabwo yazi ko bizagira inyungu. Ariko uno mugabo witwa Hamani yatumye Imana yibura dosiye. Uyu munsi nkubwire ngo Imana ijya badosiye kubona abantu bagize gute, bakoze imirimo myiza. Imana itugire neza. Uno mugabo witwa Morodekayi rero, Hamani yamurebaga mu maso y'abantu, akamurebera mu gihe cy'abantu, akabona ko adafite umumaro, akabona ko ari ugupfa ndetse agapfana bene wabo bose. Ariko ntabwo yari azi neza icyo Imana yagambiriye kuri Morodekayi. Ntabwo yazi ko Morodekayi yakoreye Imana, ntabwo yazi ko Morodekayi yubashye Imana. Mwene data ngutangariza iri jambo, ntuzasuzugura umuntu ubaha Imana, ntuzasuzugura umuntu ukorera Imana by'ukuri, ntuzasuzugura umuntu utavangavanga ibintu, kuko umuntu ukora Imana by'ukuri uyu munsi wamubona ari mu buzima bubi, ejo ukamubona Imana yamuzamuye. Uyu munsi wamubona ibintu byamukomeranye, ejo ukamubona byahinduye isura, ukabona Imana yabuyewe dosiye. Uno Morodekayi ari ku irembo ibwami, Hamani yamubonaga akamusuzugura, amubona mu gihe cy'abantu. Ariko Imana yaje kuba dosiye ya Morodekayi imushyira mu gihe cyayo, umwami abura ibitotsi. Imana itugire neza. Imana umwami amaze kubura ibitotsi, irangije umwami yubura dosiye, asanga Morodekayi yawe myiza yakoze. Nkubwire ngo mwene data, abakubona mu gihe cy'abantu bihanganire. Imana igukure mu gihe cy'abantu, gushyire mu gihe cyayo. Nkubwire ngo kandi Imana wakoreye, Imana wasenze, ushobora kuba waragize neza abantu bakagufata uko bishakiye, ariko ntabwo Imana yibagiwe. Imana itugire neza. Rero bene data, twari turi ku ijambo rivuga ngo rifite umutwe w'amagambo uvuga ngo Imana ikuvane mu gihe cy'abantu, igushyire mu gihe cyayo. Uyu mwanya rero navuga ngo bene data, Imana ibahe umugisha, Imana ibashyigikire, kandi Imana bakomeze Imana yo mu ijuru ibavane mu gihe cy'abantu, bashyire mu gihe cyayo. Kandi Imana y'amahoro mubwire ngo Imana dusenga ifite imbaraga kandi irashoboye kandi irakora. Rero nkaba mboneyeho gushimira abafatanyabikorwa banjye batandukanye bankurikira, bashyigikira umunsi ku wundi. Havuga ngo ni mwese mukurikirana kuba Inshuti TV, Imana ibamere umugisha. Hashimira madamu wanjye yamfasha ku bintu byinshi agenda yihangana ngo umurimo w'Imana ukorwe, akagira ibyo yirengagiza ku murimo w'Imana ukorwe. Havuga ngo Imana imumere umugisha, aba yamfashe muri byose. Nkashimira groupe Inihakore, nkashimira abanyamasengesho batandukanye dukora umurimo w'Imana muri groupe Inihakore. Imana yamere umugisha. Kandi ngo bene data, Imana y'amahoro dukorera izatugirana kandi izaduhemba. Nkashimira pasiteri wanjye Komeza Emmanuel, umushumba wanjye rwose. Imana y'umugisha, namukunda cyane, afite amavuta rwose ku rusengero ubuzima bushya Muhanga. Imana imumere umugisha, n'akisoho bose, abadiakoni, abavuga butumwa, abanyamasengesho baho. Imana yamere umugisha. Navuga ngo bene data rero, uyu mwanya ndi kubabwira ngo nimudushyikire mudushyikire kuri channel yacu Inshuti TV, dukorera Imana, tuzamura ibendera ry'Imana. Bene data, Satani yakora kumugaragara, arimo arakora amanywa n'ijoro ntagasinziriye. Natwe ntidukwiye gusinza, twekure Imana amanywa n'ijoro, tugakorera Imana yacu, tukazamura ibendera ryayo, kuko Imana yacu ahubwo nituyikorera izaduhemba, kandi yavuga ngo nituyishaka mwete tuzayibona. Tuzamura ibendera ry'Imana hejuru cyane. Wowe nkurikiranye, gerageza uzamura ibendera ry'Imana. Iri jambo, iri jwi wumvishije, iri jambo
ry'Imana wumvishije kora share uhe bagenzi bawe kugira ngo udufashe kuvuga ubutumwa mwene data. Nkubwire ngo ni Imana izabiguhembera, izaguha umugisha. Iri jambo uri kumva nkubwire ngo gerageza uzamure ijwi ryawe nawe umfashe dukorera Imana. Nkubwire ngo ubikoze Imana ikumpera umugisha, kakubwira ngo Imana igushyigikire kandi n'ubyo ukora, ibyo ukora byose mu buzima bwa buri munsi Imana iguha umugisha kandi Imana igushyigikire. Rero navuga ngo bene data munkurikiranye, Imana ibahe umugisha, Imana yafashe kandi Imana yagire neza. Hashimira abantu batandukanye, nkashimira abafatanye uko banjye, hashimira ko Imana TV no mukozi Imana yemushyigikira Mugihe nawe mumufashe, hashimira God official Imana umugisha nawe abo bose mujye mujyaho mubafashe mubakorera like mubakore subscribe mukore share Imana umugisha. Reka ronsoze nsenga Imana ariko numva nagira indirimbo ntoya ndirimba ivuga ngo y'umuhanzi umwe witwa Taseti tu sinshuti yanyira mukuna cyane. Mujye mudufasha abahanzi mu mazige muri mwe mujye mudufasha Imana itugire neza kuko haraho Imana yatubonye nayo indirimbo ngo ugejeje ukora Imana mayigushimira. Bene data abahanzi mwe maze kuzamuka natwe dufite indirimbo turenda kuzishyira hanze mujye mudufasha mudukorere natwe mutuzamure maze aho umugisha. Ugejeje ukora dawe mbaye ngushimiye, ndabyibutse ibyo wankoreye mwami mbaye ngushimiye, wanzahuye nari mpfuye rubi nakwitura ikimurengezi, wanzahuye nari mpfuye rubi nakwitura ikimurengezi. Murakoze cyane, Imana yamira umugisha. Gukorera Imana n'umushinga ufite ishingiro, gukorera Imana n'umushinga utagiye uhomba. Kurikira ivugabutumwa kuramya no guhimbaza Imana kuri YouTube channel Abishuti TV n'ibiganiro by'Abakamana. Kanda subscribe twagura ubwami bw'ijuru. Gukorera Imana n'umushinga ufite ishingiro, gukorera Imana n'umushinga utagiye uhomba. Gukorera Imana n'umushinga ufite ishingiro, gukorera Imana n'umushinga utagiye uhomba.